Urumva mu rugo turiyogana, ndivukana, ndi umwana umwe. Rero byarangoye, ariko namenye kubana n'abandi, kurarana n'abandi, kurya n'abandi ku meza atari mama na papa twari dusanzwe turya ku meza. And yeah, ariko ndabishimiye, narabyize, ubu nzabijyana bikomeze n'ubuzima. Ubu nzi ko naba mu buzima bwose nshoboye. Ibijyanye n'umuco nyarwanda, ni ibiki mwize mu by'ukuri wavuga ko wasangiza abadukurikiye? Umuco n'ibintu bijyana na jenoside yabaye ku Batutsi in 1994 nari mbizi, ariko kumenya umuco wacu ukomejeje, tuvuge no kubyina kinyarwanda, ntabyo narinzi, nkaba narabimenye nkabyigira hano. Yego. Aya masomo agiye kugufasha iki mu by'ukuri nyuma yo gusoza itorero? Akurikije kunyigisha discipline mu buzima bwanjye, kugera ku ntego yose naba mfite mu buzima, no kumera na His Excellency President Paul Kagame. Iki watoyemo mu Ari proud y'urubyiruko, kandi tugomba gukomeza ku ntego yo kumufasha gukomeza iki gihugu kigeze ahantu heza cyane yaruzanye. So gukomeza tutagiye mu bintu bitwica urubyiruko, alcohol, drugs, ibyo byose tukabishyira ku ruhande, tukubaka igihugu. Mu by'ukuri nibyo na Iki by'amatsiko wari ufite se uzamo hano mu itorero? Ngiye kumubaza, nubwo natabonye the opportunity, ariko nari ngiye kumubaza: ni gute umenya ko uri tayari gufata igihugu? Ntabwo ari ikintu gikomeye, responsibility, ni gute umenya ko uri tayari kuyifata mu by'ukuri? Ariko ubwo nzabona ikindi gihe cyo kubimubariza. Noneho ni ibiki bishya wigiye?